neza turongeye kandi kubana namwe kuri Irere TV tubashimira cyane guhora mubana natwe umunsi ku wundi Imana ibaho umugisha gukomeza kudusengera kudukurikira gusangiza abandi ibiganiro bitandukanye bibera kuri iyi channel Imana ibaho umugisha cyane ku rukundo no kubana natwe buri gihe. Uyu munsi rero mugiye kubana nanjye nanone aho tugiye kuganira ijambo ry'Imana turaza kwibanda mu cyanditswe kimwe nifuje ko tuganiraho kijyanye n'ibihe ndimo cyangwa ibihe turimo ahari nawe ushobora kuza kwisanga urimo ariko ndasoma umurongo umwe uri bube nkaho utubereye umutwe w'amagambo hanyuma ubundi fate indi mirongo yo muri icyo gice nyine kugira ngo tubashe kumva ikimana irimo kuvugana n'imitima yacu. Iryo jambo riri muri Zaburi 130 umurongo wa 7 uravuga ngo wabwoko bw'Abisirayeli we ujye wiringira Uwiteka kuko imbabazi zibonerwa aho Uwiteka ari kandi aho ari niho habonerwa gucungurwa kwinshi. Aya magambo kuki nayibanze uyu munsi. Maze iminsi n'ibi bihe mwese ngira ngo murimo buri muntu wese avuga ati igisubizo ni ikihe, ese gutabarwa kwacu kuri he, ese ninde uri buturengere, ese muri ibi bihe turagenda tuhava gute, n'ibihe bitandukanye twe tubana n'abantu mu buzima bwa buri munsi, aho ubona udafite ikibazo cy'indwara, afite ikibazo cy'inzara, udafite icy'inzara, afite ikibazo cy'akazi n'imibereho n'imihindagurikire y'ibihe twese turimo gucamo. Umuntu akageraho yumva arimo kwibaza ngo ese koko ibi bifite iherezo bimeze bite gutabarwa kwanjye kurava hehe. Uyu munsi rero nagiriwe ubuntu bw'uko Imana yampamirije mu mutima wanjye ko ari Imana nk'itangiriro n'Imana iherezo n'Imana y'ibitangaza. Nasengeraga muri iryo jambo noneho numva Imana irimo kunyemeza ngo ndi Imana ifite inzira nyinshi, ndi Imana y'ibitangaza, ndi Imana yabana namwe mu bihe byose. Ndabwira umuntu wese urimo kunyumva muri situation yose urimo umenye neza yuko Imana yawe irahari, iri kumwe nawe, irahari, iri kumwe nawe. Noneho ubyumve muri ubu buryo ndimo kuvuga ngo tegereza gutabarwa kwawe, tegereza gutabarwa kwawe. Ndimo gusengera muri iryo jambo rero numvaga nko mu mutima wanjye Imana imbwira ngo ahubwo ugume aho igitangaza cyawe gishobora kugusanga cyangwa se kubaho ukeneye bya bindi urimo kwingingira, bya bindi urimo gusabira, bya ibyaha byawe, bya ubwoba bwawe, bya ibyo duhuriyeho twese, icyo uko byo bagimeze uko ariko kose, wowe ugume mu nzira y'Imana, ugume aho ngaho uvuganira n'Imana, ugume muri uwo murongo utegereze Imana. Imana ntabwo ikora kubera ko abantu babaye bakiranutse cyane cyangwa se bakoze ibitunganya 100% ni Imana ikorana n'abantu bayitegereje, bayikunze, bayemereye, bemera intege nke zavuga Mana njyewe intege nke zanjye nizi ariko gutabarwa kwawe ndakwemera, njyewe uku nguku niko ndimo kumva, ndumva ntabyumva gutya, ndumva bindenze ariko gutabarwa kwawe ndakwemera. Ukuvuga ngo gutabarwa kwawe ndakwemera ni nko kuvuga ngo Mana ndakwiringiye, Mana ni wowe n'uburiye amaso, Mana ni wowe ntegereje. Bimeze gutyo ijambo ry'Imana mu murongo wa 7 yatubwiye ngo ribwira umugaragu w'Imana Dawidi arimo gusenga aravuga ngo avugishwa n'Imana ngo wabwoko bwa Isirayeli we ujye wiringira Uwiteka kuko imbabazi zibonerwa aho Uwiteka ari kandi aho ari niho habonerwa gucungurwa kwinshi. Ibi ndongera kubishimangira rero twiringira Uwiteka kuko aho Uwiteka aho Uwiteka ari niho imbabazi ze zibonerwa. Twebwe tubonera imbabazi z'Imana aho Uwiteka ari. Iyo turi kumwe n'Uwiteka tuba turi mu mbabazi z'Imana. Ndagira ngo ibi ngibi tubyumve neza, niba uri kumwe n'Imana muri situation yose urimo, mu gice cy'ubuzima cyose waba urimo, waba uri mu giturage, waba uri mu mujyi, waba uri mu rwego rw'ubuzima ruciriritse, waba uri hejuru cyane uhanitse, waba uri umukire, waba uri umukene, aho waba wumva ukeneye gutabarwa, waba urwaye, waba urembye, waba ufite ubwoba, aho waba uri hose wumva ukeneye gutabarwa, Uwiteka yahagusanga kandi yagutabara. Aha ngaha rero tujya tuhagirira kwizera guke tukavuga ngo ariko se koko ubu nanjye yantabara, nanjye yansanga muri yanguna akandengera, nanjye yansanga muri situation akandengera. Imana yacu yayindi itabeshya, yayindi itagira nkunzi, yayindi itanegurirwa izuru, yayindi itagira kate
integuru y'ubuzima isoreza me kavuga ngo nahangaha iragusanga nanejejwe n'iki rero nanejejwe nuko isanga umuntu mu byaha undi kamusanga mu gukiranuka undi kamusanga byamu chance undi kamusanga mu bukene undi kamusanga mu bukire undi kamusanga mu burwayi undi kamusanga mu gupfusha undi ntaho Imana itagusanga ahubwo umenye ngo aho iri nihimbabazi zayo ziri bugusange none uvuga uti aha ngaha ndi nubwo nta kundi gutabarwa nubwo nta wundi mfite wo kwiringira nubwo nta wundi mfite wo gusanga nubwo nta wundi mfite wo kubwira iranyumva kubera kwihari kandi imbabazi zayo zindiho Uwiteka araza kuntabara yo byamfashije cyane byatumye mvuga ngo mana ndasenga ngo utume nguma hondi utume nguma hangaha ngomba kuba ndi sinze kunyurana ngo nirukanke njye kujyaho ntagomba kuba byantangaje imana yacu ni inyembabazi ahiri ni imbabazi zayo ziri kandi gutabarwa kwacu kudusanga hibaniri ntabwo araho wuri naho Imana iri ibi biraducanga cyane ugasaba umuntu ari bazati se nange Imana yandengera ndi umusinzi nange Imana yandengera ndi umusambanye nange Imana yandengera meze gutya njyewe maze gutangazwa n'Imana Imana ntitekereza nkatwe ntinameze nkatwe nicyo gituma wa musambanye musengana akubwira ngo nari umusambanye w'indenga kamere ngo Uwiteka arantabara yamutabayite se kandi ari umusambanye kandi Imana idakunda abasambanye ibyo wabyibazaho ni ukuvuga ngo Imana idukunda twese yaragiye musanga muri ubwo buzima imukurayo araza ajya aho Imana imushaka ahimbabazi zayo zimusakara cyangwa zimugeraho ndabinginga kugira ngo muri buri gice cy'ubuzima cyose mwumve ko Imana yabasakaza imbabazi zayo yagutabara ubyumve cyane Dawudi yagize neza muri iki gice atangira yihana ati Mana gukiranirwa kwanjye Mana ibyaha byanjye Mana intege nke zanjye ubwoba bwanjye byose bisuka hasi atariko nanone ndibutse nanone ndibutse aho Uwiteka ari n'imbabazi ze ziba ziri niho zigusanga ibi byanejeje cyane nakomeje gutekereza cyane ese mana kukwiringira birashoboka muri ubu buzima ese mana kukwizera birashoboka muri ubu buzima ahari nawe waba urimo kubyibaza nkanjye ubu se ndizerane waho kugira ngo wizere ahubwo ukabona wapfuye ahubwo ukabona warembye ahubwo ukabona twarimo kuganira n'inshuti zanjye akubwira ati ndumva corona ingezeho ndumva mpfuye dore yangezeho ndumva ngiye dore batangiye kugabanya amasaha yo gucuruza turarangiye ibintu mbese kwa kundi wumva ubwoba bwakubanye bwinshi na Dawidi yarabigize n'abandi bagaragu b'Imana bagize ubwoba rwose abantu batandukanye bagize ubwoba tugizwe n'iyo miterere dushobora kugira ubwoba ariko kwizera niki kwizera si ukugira ubwoba cyangwa kutawugira kwizera samaranga mutima si ibyiyumviro kwizera ni icyemezo ufata Imana imfashe mu byumve kwizera si ukuvuga ngo baba we ndapfuye we ngo wavuga ngo ndapfuye we ngo ukaba nta kwizera ufite oya Petero yagize ubwoba Yesu amubwiye ati ngwino ugende hejuru y'amazi ariko ngo agitangira aravuga ati nta cyubwo ari Yesu atera intambwe ariko atangira ngo kugenda ari gita ngo atebera mu mazi ariko atabaza Yesu kwizera niki kwizera suko Petero yatebeye mu mazi nuko Petero yafashe icyemezo cyo gutabaza Yesu ndakubwiza ukuri tujya twitiranya ibintu ukavuga ngo yaba we ntago biri bunkorere ntabwo ndi bukire kuko nagize gushidikanya ndavuga ngo umwana wanjye ngo arapfa ubuse noneho nagize kwizera guke ndavuga ngo ubuse ibi bizabaho nagize kwizera guke ibyo babyita ibyiyumviro ariko nyuma y'ibyo byiyumviro ugafata icyemezo ukavuga uti yababa wegeye nahereye n'ubwoba enough umwana wanjye ntawajya mu izina rya Yesu intsinzi yawe icyo gihe wigezeho kwizera si ibyo uvuga kwiringira Imana si ibyo uvuga si ibyo you know iyo bavuga rero kwize kuvuga ko gushobora kurema baba bakubwira ngo ongera kwizera kwawe imbaraga tuma kwizera kwawe kugira imbaraga tuma iherezo ryawe decision uri bufate ifite ireme ifashe
noneho ari ku gihe bitakunze ugatangira nubwoba ubu tubugewe koko ndabona ntaho bizajya ndabona ariko ntucike intege nubwo uvuga ko amashuri utazayarangiza aho kugira ngo uje mu rugo ryawe aho guhaguruka uvuga uto ya reka nshakishe nubwo nzi neza ko mbona ntanzira ariko reka ngerageze ugakomeza ukagenda ariko ukagenda uvuga ariko si uje ndi gukora nibiki ese ibi bintu bizamara iki ese ibi bintu bizagera kuki ibyo wowe wita kwizera guke ariko uko gukomeza kugenda niko bita kwizera uko kutagiving up uko kutarekura uko gukomeza niko bita kwizera rero ndabinginga ngo dukomeze kwizera dukomeze kugerageza dukomeze gutitiriza niyo twaba turira niyo twaba tuganya nawe twaba ducikwa niyo twaba dutebera tubyumva ariko dukomeze kuko kwizera Imana ntabwo ari byiyumviro ni icyemezo Dufata icyo cyemezo tuvuge ngo yewe igihe nahereye mwaranyumvise ndira mwaranyumvise ntaka mwaranyumvise nanjye nariyumvise n'abana baranyumvise n'umugabo yaranyumvise cyangwa umugore ariko nubwo bimeze bityo noneho mfashe decision kandi decision mfashe niyo gukomeza nkabaho uwiteka ari imbabazi ze zikansakara imbabazi ze zikantwikira imbabazi ze zikangaburira uko niko byagenze niba mubyibuka neza yona ara yanga kujya himana ishaka kujya aragenda nyurana n'inzira z'Imana murabizi aho kugira ngo agine neva gitarushishi aragenda gira ariko hari ikintu kinezeza mu kwizera ngo yicaye ahantu rimwe izuba riramwica yo abo buraho kugama akiraho ngaho atakira imana yivovota ariko nibura yagiye aho imana imushaka araho ngaho imana iri imumereza iruyuzi iramutwikira kuko yaraho uwiteka yagomba yari yamutumye kuba kuko yari yamutumye aho yamubwiye kujya ariho yagiye amumereza uruyuzi aho uwiteka ari niho imbabazi ze zigutwikira ititaye kukwitotomba kwa Yona ititaye kubwoba afite ititaye ku mibabara afite no kwiganyira n'ibyo atekereza imutwikiriza uruyuzi nawe yagutwikira nuko uteye nuko ubyumva nuko ariko icyangombwa ni decision ko nakubwiye ngo icyemezo ufata niko kwizera Oso urafata icyemezo uvuga uti nubwo ntabyumva ari kuri Imana nzaguma imbere yawe iyo niko kwizera uvuga ngo nubwo ntabisobanukiwe ariko ndagukurikiye Imana nubwo ntabisobanukiye ariko ntabwo ndibwibe ndahitamo kutiba ndahitamo kudasambana ndahitamo kudakora ibi ndahitamo gukiranukira Imana ndahitamo kugerageza ndahitamo kubaha Imana iri nubwo ntabasha kureka inzoga ariko ndahitamo kuyitabaza ndahitamo kuyihamagara nubwo ndwaye mfite ubwoba nubwo numva urupfu runyegereye ariko ndahitamo kubaha Imana iri hanyuma nayo ikagutwikiriza imbabazi zayo ndakubwiza kuri Imana yiteguye kugutwikiriza imbabazi zayo mu minsi ishize nagize inzozi zimeze ukuntu ngo mbona imisozi irimo itenguka ngo isa n'insanga ngo isa n'irimo insanga imisozi ngo irimo itenguka isa n'insanga noneho ngo ndahindukira ngo kugira ngo njye inyuma yanjye nirukanke ngo aho ngaho nari ngiye kwirukira ngo mbona umuriro urazengurutse noneho mbona ntaho guhungira ntangira gushakisha ibihuru cyangwa ibiti ngo najya kwihishamo ngo ahantu hashobora kukumisha nibura ndebye mbona hose n'ubutayi ngo maze ndibwira mu mutima ngo ubuse noneho umuntu arihisha hehe ngo numva ijwi rimbwira ngo hasigaye honyine ni mu mana ngo ndavuga ngo oh ubu gutabarwa gusigaye konyine nuko mu mana konyine ako kanya ndakanguka izo nzozi uyu munsi nibwo zongeye kugira ireme mu buzima bwanjye ndimo gutekereza iri jambo ryo kuvuga ngo yo nukuri uko waba umeze kose uko waba uteye kose ukeneye imana ukeneye igitangaza cy'imana ukeneye imana kugushyirira ukeneye imbabazi z'Imana kugutwikira ukeneye Imana kugushyiraho breakthrough ukeneye Imana kukwereka kwikiriho kwihari kwigukunda kuri umukobwa wayo kuri umuhungu wayo kuri umwana wayo ku isi itacitse umugongo ibizamuke bimanuke korona imwe ivaho indize uko byagenda uko ariko kose yo dukeneye Imana twirinda dukeneye Imana dukora buri kintu cyose dukeneye Imana ibyo dukora byose dukeneye Imana
nta kindi cyadutabara keretse Imana. Imana niyo yakuzanira ubwenge kakubwira iti wirangara, karaba rwose, shyiraho iyo distance, menya ko mugenzi wawe niba yanduye ukaba wabimenye, ipimishe, irinde muri ubu buryo. Ibyo turabyemera. Ejo nahoze mbiganira na bene data mbabwira ngo mwirangara, ngo murangare ibi bintu wenda by'idini nabyo ntashobora kureka kuvuga, njye kumva ko amaraso ya Yesu, indwara z'abanyagiputa, ibyo ntago byankoraho, n'indwara z'abakire, ibyo bintu byose bipfuye amaso bitari ukuri. Iyi cyorezo cyaje cyangwa ikintu cyaje, twese dufatanyiriza hamwe kukirwanya nk'abantu bazima, nk'abantu bafite ubwenge. Kandi mwibuke ko abafite Imana bafite ubwenge, twe kubura ubwenge, ibyo nabyo tubikore. Ariko hejuru ya byose hari ugutabara kw'Imana, hejuru ya byose hari ugutabara kw'Imana. Uko ntitukwibagirwe, niyizagukiza warwaye, niyizakurinda utararwara, niyizagutabara mu buryo bwose, n'ibindi byose biza biherekeje iyi situation, ubwoba n'ibindi byinshi, economy n'ibindi byose bigenda bihungabana, nta kindi cyadutabara keretse Imana. Dusubiza amaso yacu ku Mana, duhamagara Imana, twiringire Imana, twibuke kandi kugira inzira nyinshi. Uko yagutabaye siko izantabara, uko yantabaye siko izagutabara, uko yakoze ejo siko izakora uyu munsi. Twe kumenyera no kubwira abantu ngo numero rutya, ngo nibwo Imana iri bukumve, ngo nibigenda gutya nibwo Imana iri bukumve. Oya, Imana yacu yagusanga ahantu hose, mu gihe cyose, mu buryo bwose. Yo, yagusanga muri situation yawe yose. Gusa wowe ube aware, uvuge ngo yo Mana we, ndakwemerera unsanga aho wansanga hose, kuko ahuri menye ko ariho imbabazi zawe zizansakarira, kandi ndazikeneye, turazikeneye. Imana ibahe umugisha, reka dusengane. Mana yacu, uyu munsi nta kindi nakora keretse gusengera abantu bawe. Baba bari ahantu barimo kunywa inzoga, baba bari ahantu barimo gukora ibyo ntazi bitandukanye, baba barimo gusenga, baba barimo kuririmba, baba bicaye mu nzu bashobewe, baba bagize ibyago, baba barwaye, baba bahungabanijwe n'iki, baba badamaraye, uko byaba bimeze kose, ndasenga ngo inzira zawe zirenge igihumbi, habemo buri nzira y'umuntu uhure nawe mu izina rya Yesu Kristo. Uhure nawe, uhure nawe umuruhure, uhure nawe umusakaze imbabazi zawe, uhure nawe umuvugishe, uhure nawe umurenganure, uhure nawe umutabare, uhure nawe umukize. Byaba inda tabona nk'ibishoboka, avuga ngo ibi ntago bishoboka, ibitangaza byawe wambwiye ngo urabishoboye kubiduhaza no kubidusakaza. Uracyari Imana y'ibitangaza, ngo ariko ikibazo ngo dutegura ahantu hamwe ho kukubonera, ngo kandi ugire inzira nyinshi. Reka rero dusange buri muntu aho ari, umunyantege nke kubona, umunyembaraga kubona, umukena kubona, umukira kubona, umupasitera kubone, umuperezida kubone, ukomeye kubone, buri muntu mu rwego rwe akubone. Mu gihe gisa nk'iki turagukeneye, turakwakiriye. Babandi bashobewe, babandi bameze nabi, babandi batazwi, ubasange muri za nzira zawe nyinshi zirenga igihumbi. Buri muntu wese yiyumve wamukaciye, kandi yiyumve wamusakaye, yiyumve muri kumwe. Mana turagushimiye kuko ubidukoreye, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.